Gure amafi, inyama, urumva, amavuta yavange n'inyama, urumva nayakuye he? Erega njye ndi umutekinisiye i Kigali, ndi umutekinisiye i Kigali, ndi umutekinisiye i Kigali. Ubu niba uzajya ubona nsize mvuye mu rugo, ukabona nsohotse mu rugo, ujye uhita ushyiraho amazi ku mbabura y'ubugari, ujye uhita ushyiraho amazi y'ubugari. Yeee, ujya ngeza ko ndi umutekinisiye i Kigali, ujye uhita ushyiraho amazi y'ubugari, shyiraho amazi y'ubugari, ndaje. Wibaza byinshi ngo amafaranga nayavanye, we shyira amazi ku mbabura. Yeee, ubundi twikorere utuntu twacu. Genda umutekinisiye bihwerahwere gusa ngo ibibanza, mbese ngira ibibanza i Kigali? Iby'abapfu birirwa n'abapfumu koko. Halo, yego, ni ukuvuga ngo ngiye kureba Katabarwa wa mukomisiyoneri, hanyuma ubundi tuvugane ibya cya kibanza, kuko ndumva nshaka ko tubivugane bikava mu nzu, ko biza komisiyoneri gahunda zabo ushobora gutinda ugasanga byagize. Naribi kandi njye kumureba ni Katabarwa, niwe tugiye guhura. Naribi, turi kumwe. Poa poa. A few moments later. Buriya rero urabibonye, urumva iki kibanza, urumva iki nicyo mva ubonye ko gifite 36/90, urumva ye. Rero iki ngiki, urumva kino kibanza gifite ubudahangarwa utagira ngo kimeze nk'ibindi bibanza. Reka reka reka, urumva. Hanyuma si ukankubaza. Ubonye ko gifite Itonde. Yego. Wakigura uvuga ngo ubudahangarwa buruta ibindi bibanza, ubu nimara kukigura inzu leta ihagararamo ntabwo ndayubaka. Ndakubwiye ngo iki kibanza gifite 60/90, urumva. Noneho mu bugari gifite 60/70, urumva. Noneho uko umwaka ugenda ushira kigenda cyaguka, cyaguka, cyaguka. Kandi noneho ikindi Baza wumve. Urambwiye ngo ni 90 buhagarike, ngo ubugari? Ubugari ni 80/90, urumva. Noneho ubuhagarike ni 16%, ni 16. Uratinda, kino kibanza abandi baragitwara. Nyine manza wumve icyo. Baragitwara. Ikibazo ntabwo ari amafaranga. Noneho reka nkubwire, kino kibanza munsi buriya harimo zahabu. Nyine si kubabaze. Munsi harimo zahabu. Ikibanza, izo metero ziri kumbwira, ni trapezium, ni rhombus, igira Iki kibanza kirimo munsi buriya, munsi y'ubutaka harimo zahabu. Kandi noneho ikindi, urumva kino kibanza None se tuzi, ujya tuzi. kukigurisha, Itonde, umva se itonde. nkubwire, kino kibanza ugiye kukigurisha, buriya ugiye kukigurisha bagutuma icyo bita humidité. Humidité. None se reka nkubaze. Ikibanza kiri munsi harimo zahabu. Harimo zahabu. Niyo mpamvu Matonde. Huza zahabu n'ubukonje mu kibanza cyawe. Buya gusa ntabwo uri kubyumva. Itonde, itonde. Fata zahabu n'ubukonje ubihuze biri mu kibanza cyawe. Aha, yego ye, ndi ku kibanza, ahita unsangayo, ndi ku kibanza. Hari n'undi muntu wundi wari uje kukireba, banguka, niho ndi ye. Uwo ninde uhamagaye? Ye. Uwo ninde uhamagaye? Banguka, banguka, banguka. Manza wumve. Ye. Umva. Ujya nta kibazo, ndi ku Tuza, kibanza. Tuza. Ye. Tuza. Uwo ninde uhamagaye? Uwo ninde uhamagaye? N'undi rusoko rwo nutinde, kino kibanza baragitwara, reka baragitwara. Iki kibanza kiri ku isoko, urumva reba ukuntu ari ikibanza kinini, ni ikibanza giteye neza, giteye amabengeza. None se nkubaze. Urakibona? Itonde. Yewe. Umuhamagaye njye nabuze mwishyura. Gusa n'isoko uri gutinda rero, urumva iyo utinze ikibanza urabizi, berega ibibanza byo mu mujyi wa Kigali ntubizi se? Ndabizi. Ngira ngo urabizi. Rero nimba nkubwira ngo ikibanza gira vuba vuba unyishyure, kandi ikindi ngira ngo urabibona ko kino kibanza kiratubutse. Erega manza tuze. Njye ntabwo nabuze mwishyura. Aha. Ariko se komera cyane. Meze neza. Ye, muraho, muraho. Muraho. Mukomere cyane. Mukomere. Mbo nizere ko mumeze neza. Tumeze neza pe. Mbo shefu we, ikibanza ni iki ngiki. Itonde gato. Ni iki? Mbese Eh. gahunda Maze ni witonze, iyi? witonze. Yego. Twashije kuvugana. Mbo buretse mbanze mvugane n'uyu muntu. Nese njye waje mbere. Nyine buretse gatoya mbanze mvugane n'uyu Yumva se. muntu, ndahita konza. Njye manza wumve, itonde. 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 Uyu mugabo Itonde yabaye manza wumve. None se ni Ntabwo twemerewe kuvugana. Nta kibazo gihari. None Ni ukuvuga ngo njye nabuze mwishyura. Ntabwo burya ndaje tugure, n'ubundi turakomeza. Nese ibibanza ufite ni bingahe? Ese wagurishije? Ibibanza ufite ni bingahe? Ibibanza mfite ibibanza byinshi. Njyewe Katabarwa? Katabarwa. Reka mbanze mvugane n'umukiriya, reka mbanze mvugane Tuvugane, n'umukiriya. tuvugane, tuvugane. Muretse ndaje. Turaje. Biriya niyo mpamvu mvuze ngo reka mpite nguhamagara, urukundo. Iki kibanza kiragura imwe kimwe, urumva? Umva rero, nta bintu byinshi, ntabwo tujya mu bintu byibuza by'ibiciro bindi, urumva? Ni miliyoni 6, urumva? Ni miliyoni 6, ugahita unyishyura, urukumva? Ikibanza noneho ikindi, urabona hariya kuri gate? Yego. Hariya hakurya kuri gate. Ndimo Urumva? ndahareba. Urumva hariya niho winjirira, urumva? Eh. Urabona ko ikibanza cyagiye cyaguka, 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 cyaguka. Ngira ngo urakibona. Nyishyura, ni miliyoni 6. 6? 6. Ikibanza si miliyoni 6 unciye? Ye, miliyoni. Bitewe n'ukuntu njye nshaka ikibanza, ariko uriya muntu utakimuha. Ubu ntabwo uramuha ikibanza. Utakimuha, nitumara kumvikana njyewe ikibanza ndakiguza. We nyishyura. Yego, tugende nkwishyure, nta kibazo. Sawa. Okay. Umva mbaze mubwire, umva mbaze mubwire, urumva? Ntabwo nshaka ko, urumva, bariya bamenya deal zanjye nawe turimo, sibyo? Okay. Nyishyurira ahangaha, nyishyurira ahangaha, sinshaka ko kwiteza abantu. Bo munuza. Shyiramo nimero zawe. Katabarwa ye. Okay, si miliyoni 6? Send money ye, miliyoni 6. Reba akamessage kaje. Ye, aha mureba se. Aha twagarutse mbo ku kijyanye n'intuza n'ibyo twari turiho, ni ikibanza yarimo ambwira mwene wabo wapfuye mu mwaka washize. None Mbo, se Tony, wagiye tumaze kuvugana? Ubu nyine nibwo ngarutse, urumva? Yari arimo ambwira, ansobanura ku kintu cy'umuvandimwe wapfuye. Ah, none se wari ugiye kumuzura se? Oya, yarimo ansobanura, yarimo ambwira uti arashaka udufaranga. Hanyuma ndagira ngo tuvugane, ngwino tuvugane, ngwino Ni tuvugane. ukuvuga ngo Ngwino tuvugane, uri kumva? Buriya nibyo ngira ngo nkubwire, sinshaka ko rega bamenye ibyanjye nawe. Ibintu ndabona bidasobanutse. Oya, Mbwira, birasobanutse. mbwira vuba dusoze. Kandi nawe rero ndabona utari, ntabwo uri kunyishyura vuba Gabanya vuba. amagambo. Nyishyura. Mbwira vuba dusoze deal tugiye. Nyishyura. Angahe? Ni miliyoni 30, miliyoni 30, urumva? Ngira ngo ikibanza urakukibona ukuntu cyesitaye. Nyishyura miliyoni 30. Ugira konti muri banki? Uye, ndayifite, ndayifite. Muri iyihe banki? Equity Bank, mba muri Equity. Equity kari y'abakene, ariko nawe rero. Yashaje. Twagiye. Urabona mba nkwaye Mbwira, ikibanza mbwira, nk'iki mbwira. ngiki mbo. Akira. 10, 20, 0, 40, 3, 4, nizo ngizo. Urabibona Katabarwa. Nibyo ngibyo, nibyo. Message wayibonye? Nayibonye, nayibonye, we nugira ikibazo. Erega ubundi buriya njyewe ndi tutaravu. Ariko nanjye nabyemeye. Ndi tutaravu mu bintu byose, mba ndi Reka tutaravu. nkubwire, nubwo uri ikibwa ntabwo ari cyane. Njyewe ubu urumva njyewe nabikibwa kandi ndi kuguhereza ibanza nk'iki ngiki ubu mu minsi Ese iri ubundi imbere. ndakubaza, Mu ahantu minsi iri imbere. wahaguze muri mirongo ingahe? Uyu ngaho sogokuru niwe wose ahandase. Sogokuru yasize avuze ati: "Katabarwa mwana Reka wanjye." nkubwire, reka nkubwire. Yego. Sogokuru niba yarahakuraze, none nawe uzabikibwa uretse ko Nabikibwa mu mafaranga. Ubuse ayo ngaho ugiye kuyakoresha iki? Gusa ngiye guhita ngenda nakuramo ikindi kibanza ahandi hantu. Hano za Remera, hafi aha ngaha. Ikindi? Eh? Wowe yose yaguramo ikibanza se? Uyu hano mu Giporoso, buriya hari ahantu hari ikibanza cyiza, wumva byari gifite 36 kuri 70. Okay. Ye. Ubundi nkubwire, utangiye duhura nzagura inkoko. Oya, ntiwumva se? Ye, urumva ubundi erega ababosi nkamwe ndabemera. Kino kibanza nagikunze, nta kuntu no muntu yadutwana na business neza. Aha, turasoje mbo, ariko hari akantu gatoya nagiraga ngo usabe k'agafaveur. Ntacyo nabanganira na nuza na Gira madamu. vuba ariko, ndi kwihuta kabisa, ndi kwihuta. Ese ubundi kankubaza, iyo mukize n'ikinyabupfura muragita? Iyo mumaze kuba abakene n'ikinyabupfura muragita? Kubera iki? Iyo usanze ndi kuganira n'umuntu tumwumvana, wumva umeze neza muri wowe? Uwuhe muntu usaba ugomba asanga? Mbese usanze nta najyanye mu kanya cyangwa nta n'ubwo wambonye? Nakatabagongezo ni uri n'inshuti, none se waje gukora iki, bro? Mbese yarabuze ikinyabupfura cyo guca umuntu ukamusuhuza? Ntabwo nari kugusuza, rega tuba dufite byinshi tuba turi guca mu mazi. Muri guca mu bikize? Eh? Muri guca mu bikize? Njye mfite gahunda yo kureba ibyo nje kureba, ntabwo wowe kukureba byari bindeba. Wari uje kureba se, iyo uca ku muntu ukamusuhuza kuri iki? Ikunda gusuza, twari dufitanye gahunda. Mujye mu cyaro mu kinyabupfura ariko. Buriya erega umugabo wawe buriya twamenyanye muri za 80. Buriya nanamuhereza ikibanza gusa, namuhereza ikibanza rwose, urumva, bitewe nawe. Urumva buriya umugabo wawe ndamukunda cyane, urumva? Kandi buriya ntabwo nakunda umugabo nava amenyo ukunda hamwe, urumva? Noneho buriya wantunguye uburyo usa neza. Noneho utu tuntu wadukoreshereje hehe? Umva se nyine, ibintu kuvuga nibyo cyane rwose. Cyane. Iyo ariko se ubundi byagenze bite? Burya rero nibyo ndi kukubwira, urumva? Umugabo wawe namuguhereye kuri make cyane, igiciro cyane nk'umuneke, ni make make. Ariko uriya mugabo ngenda ndamukunda. Uramukunda? Ujya umeze utagukunda nawe, erega buriya bimeze nk'inyange, we ntubibona, ni make make. Ariko buriya buriya mubwire. Wamuhereye kuri angahe? Oya, ni make cyane, ni make cyane. Ahubwo se Ntabwo, umva. reka tuyabyinire. Umva se, buretse. Buretse Buretse. twayabyinira. Buretse se, buretse. Umva se, ahubwo kankubaza, umugabo wawe uriya gukunda nk'uko bikwiye? Yego ko arankunda. Nkuri kw'Imana. Business akora. Ubu tu tuntu wadukoreshereje hehe? Muri Amerika. Muri Amerika? Eh. Ako Mana yanjye, ako kamaze nkubwire pe, uri mwiza cyangwa umugabo wawe uko umva bajya bavuga ngo aho ifaranga rikubise ahita horoha, niko rwose, aho ifaranga rikubise ahita. Noneho kamwereke, urumva umugabo wawe, reka ngende, urumva n'ubundi tudiriringe nk'utuntu tw'utudiro, urumva dukore n'utuntu tw'utunyandiko. Nta kibazo bo. Ariko reka nkubwire, uriya wundi se nshaka kumuha kiriya kibanza. Ujye ntabwo nareka. Uzambwire rwose, ibintu byose twabyoroshye. Twabyoroshye reka. Twabyoroshye, we ntugire ikibazo. Reka tubanze tudiriringe. A few moments later. Yego. Bushya, umva se nkubwire madamu, wowe umva, wowe ninzajya nsohoka mu rugo ukabona nsohotse mu rugo, urumva ujya genda ujye mu isoko ugure amafi, inyama, urumva amafuta uyavange n'inyama, urumva nayakuye he? Erega njye ndi umutekinisiye i Kigali, ndi umutekinisiye i Kigali, ndi umutekinisiye i Kigali. Ubu ntuzajya ubona nsize mvuye mu rugo ukabona nsohotse mu rugo, ujye uhita ushyiraho amazi ku mbabura y'ubugari, yewe, ujye uhita ushyiraho amazi y'ubugari, yewe. Ujya ngeza ko ndi umutekinisiye i Kigali, ujye uhita ushyiraho amazi y'ubugari, shyiraho amazi y'ubugari ndaje. Wibaza byinshi ngo amafaranga nayavanye, we shyira amazi ku mbabura, yewe, ubundi twikorere utuntu twacu. Genda umutekinisiye bihwerahwere gusa. Ibibanza mbese, ngira ibibanza i Kigali, iby'abapfu birirwa n'abapfumu koko.